Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi turi ku cyumweru cya kabiri cya Pasika, tukaba kandi twizihiza umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana. Dore amasomo turi buzirikane kuri iki cyumweru. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa gatanu, umurongo wa 12 kugeza ku wa 16. Naho Zaburi udufasha kuzirikana ni Zaburi y'ijana na 18, 117 mudukubo. Isomo rya kabiri turarisanga mu gitabo cy'Ibyashyuriwe Yohani Intumwa, umutwe wa mbere uhereye ku murongo wa 9 kugeza ku wa 11a, umurongo wa 12 kugeza ku wa 13, n'umurongo wa 17 kugeza ku wa 19. Ivanjiri ni ya Yesu Kristu uko yanditswe na Mutagatifu Yohani, umutwe wa 20, umurongo wa 19 kugeza ku wa 31. Kuri uyu munsi mu isomo rya mbere turi bwumve uko intumwa zakomeje ubutumwa bwa Nyagasani Yesu Kristu wapfuye akazuka. Bikatwibutsa natwe ko duhamagariwe gukomeza ubutumwa bwa Yesu nyir'impuhwe. Narapfuye none dore ndi muzima. Isomo rya kabiri riratwereka uko Yesu nyir'impuhwe dushagaye none ari muzima muri twe, kandi ko atanga ubuzima. Tumwegerane ukwemera kugira ngo twigiremo ubuzima. Ubuzima nyakuri butangwa na Yesu. Ivanjili ya none iratwereka intsinzi y'urupfu n'impamvu yo kugira ubuzima. Yesu ati, ube umwemezi. Nka Tomasi twemere Yesu tuti, Nyagasani Mana yanjye, nibwo tuzagira ubuzima. Dusabe Yesu nyir'impuhwe ngo amahoro tumukesha adukomeze mu kwemera maze tugiremo ubuzima nyabwo. Nimuhaguruke dutangire igitambo cya misa. Wowe imbaga yawe ntagatifu urumuri rw'ukwemera
ubigirishije ibirori bya Pasika twizihiza buri mwaka komeza ugwiza ingabire usanzwe ugaba kugira ngo abayoboke bawe bose basobanukirwe n'ibera ry'abatisimu bahawe bamenye roho mutagatifu wavuguruye bumve neza agaciro k'amaraso y'abacunguye kubwa Yesu Kristo mwana wawe n'umwami wacu Imana mu bana mugategekana mu bumwe bwa roho mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka tugiye kumva isomo rya mbere dusanga mu gitabo kijyakozwe n'intumwa umutwe wa gatanu umurongo wa cumi na kabiri kujya ku murongo wa cumi na gatandatu muri iri somo turabwirwa iby'intangiriro ya kiliziya intumwa zihora zikorera nyagasani kristo wazutse ahora akiza abantu abakijijwe bakomera kuri kristo natwe kuri uyu munsi mukuru w'impuhwe z'imana twakoraniye hano kugira ngo Yesu Kristo nyir'impuhwe adukize tubyumve isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa i Yerusalemu intumwa zikomeza gutanga ibimenyetso no gukora ibitangaza byinshi muri rubanda kandi bose hamwe n'umutima umwe bagakoranira munsi y'ibaraza rya Salomoni ariko nubwo rubanda babashimaga ntihagire n'umwe utinyuka kubegera nyamara abantu batabarika abagabo n'abagore bagakomeza kwiyongera ku bemera nyagasani byageraga naho bazana abarwayi mu mihanda y'umujyi bakabaryamisha ku mariri cyangwa mu ngobyi kugira ngo Petero naza kuhanyura nibura igicucu cye kigere kuri umwe muri bo ndetse n'imbaga nyamwinshi y'abantu bagashika baturutse mu turere dukikije Yerusalemu bazanye abarwayi n'abantu bahanzweho na roho mbi maze bose bagakira ibyo ni ijambo ry'Imana tugiye kumva isomo rya kabiri dusanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohani intumwa umutwe wa mbere umurongo wa cyenda kugeza ku wa cumi na rimwe a n'umurongo wa cumi na kabiri kugeza ku murongo wa cumi na gatatu na cumi na karindwi kugeza ku murongo wa cumi n'icyenda muri iri somo Yohani intumwa yanditse ibyo yabonye abyoherereza kiliziya y'icyo gihe kandi natwe ubutumwa bwe bwatugezeho kimwe nka Yohani uyu munsi natwe Yesu nyir'impuhwe yiteguye kutwiyereka none rero mureke natwe twandike mu mutima wacu ibyo twumvise kandi tubyamamaze tubyumve isomo ryo mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohani intumwa yewe Yohani umuvandimwe wanyu na mugenzi wanyu musangiye amagorwa ubwami n'ubwiyumanganye muri Yesu nari ndi ku kirwa cya Patimosi ku mpamvu y'ijambo ry'Imana n'iy'ubuhamya bwa Yesu nuko ku munsi wa nyagasani warwana roho w'imana maze numva inyuma yanjye ijwi riranguruye hirya karumbeti riti ibyo ubona ubyandike mu gitabo maze ubyohereze kiziya ndwi zo muri Aziya
ubwo ndahindukira kugira ngo ndebe iryo jwi ryamvugishaga maze nyebutse mbona amatara arindwi ya zahabu kandi rwagati muri ayo matara ameze nk'umwana w'umuntu yari yambaye ikanzu ndende ikindikije umukandara wa zahabu ngo mukubita amaso ngwa ku birenge bye uwapfuye ariko ashyiraho ikiganza cy'iburyo avuga ati witinya nige uwibanze n'uwimeruka kandi nuriho narapfuye none dore ndi muzima uko ibihe bihora bisimbura n'iteka mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu none rero andika ibyo wabonye ibiriho n'ibigomba kuzaba hanyuma iryo ni ijambo ry'imana nyagasani yesu nabane namwe amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani nyuma y'urupfu rwa Yesu kuri uwo munsi wa mbere ku cyumweru nimugoroba inzugi z'abigishwa bateraniye zari zikinze bite no gutinya Abayahudi nuko Yesu agira atya araza ahagarara hagati yabo arababwira ati nimugire amahoro amaze kuvuga atyo abereka ibiganza n'urubavu rwe abigishwa babonye nyagasani ibyishimo birabasaga Yesu yongera kubabwira ati nimugire amahoro nk'uko data yantumye nanjye ndabatumye amaze kuvuga atyo abahuhaho arababwira ati nimwakire Roho Mutagatifu abo muzakiza ibyaha bazabikizwa abo mutazabikiza bazabigumana Tomasi umwe mu ba cumi na babiri witwaga Didimi we ntiyari kumwe na bo igihe Yesu aje nuko abandi bigishwa baramubwira bati twabonye nyagasani naho we arababwira ati nintabona mu biganza bye umwenge w'imisimari kandi nindashyira urutoki rwanjye mu mwenge w'imisimari n'ikiganza cyanjye mu mbavu rwe sinzemera hashize iminsi munani abigishwa nabwo bari bikingiranye mu nzu noneho Tomasi ari kumwe nabo Yesu agira atya abahagaze hagati yabo inzugi zikinze arababwira ati nimugire amahoro hanyuma abwira Tomasi ati shyira urutoki rwawe hano urebe n'ibiganza byanjye zana n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye maze ureke kuba umuhakanyi ahubwo ube umwemezi Tomasi amusubiza avuga ati nyagasani mana yanjye Yesu aramubwira ati wemejwe n'uko mbonye hahirwa abemera batabanje kwirebera Yesu yongeye guha abigishwa be ibindi bimenyetso byinshi bitanditse muri iki gitabo ibi byanditswe ari ukugira ngo mwemere ko Yesu ari Kristo umwana w'Imana no kugira ngo nimumwemera mugire ubugingo mu izina rye iyo ni ivanjiri ntagatifu
ba Kristo bavandimwe ndakomereza kuri indamutso ya Yesu abwira abigishwa be ati nimugira amahoro amahoro Yesu yavugaga nanjye kandi numva dukeneye muri iki gihe ntabwo ari amahoro ni byo kuvuga aho intambara itari ahubwo mbere na mbere ni amahoro ashinze umuzi ku mutima wa muntu akamuha ubwisanzure mu mibereho ye uko ari n'uko yiyumva bikagira n'ingaruka kuri bagenzi be ayo niyo mahoro abigishwa muri kiriya gihe bari bakeneye kurusha ibindi n'indamutso bwite ya Yesu Kristo ubwo yiyerekaga abigishwa be amaze kuzuka mu bapfuye ati nimugira amahoro nubwo yari indamutso isanzwe ariko igihe Yesu yayivugaga nawe yayibwiraga birayiha agaciro n'imyumvire idasanzwe icyo gihe yabwiraga abigishwa be bari bafite ubwoba batinya abayahudi bishe Yesu biteze kurwamukorewe nabo ruzabageraho bari bakijijinganye batazi icyo bagomba gukora nyuma y'urupfu rwa Yesu noneho ndetse izuka rye rirushaho kubavangira ikibigaragaza ni uko twabyumvise mu myitwarire ya Thomas buriya ntiyashyiriweho gupfobya ukwemera kwe ahubwo yashyiriweho kumvikanisha ukwemera guke kwacu uwanditse ivanjiri nicyo yashakaga kutwereka bakristo bavandimwe iyi ndamutso ya Yesu nimugira amahoro namwe uyu munsi nimuyakire nk'ibabwiwe kimwe n'abigishwa ba Yesu muri kiriya gihe barimo natwe ubu dukeneye ijambo nka ririya rya Yesu ngo tuve mu kwijinganya tuve mu kwemera guke tuve mu kwemera guke kwa Thomas tumenye ukuri kuri Yesu Kristo twakire Roho Mutagatifu ashaka guha kiliziya ye no guha buri wese wakira nanone nka Thomas hasohokeye mu kwemera guke akiyamira agira ati nyagasani mana yanjye Yesu wemeye hahirwa bemera batabonye ni amagambo abarimbyi abakinnyi abana bose bazi ndetse n'abahakanyi Thomas bakristo bavandi nkuko mumaze kubyumva muri ivanje Yohani Yesu yasanze abigishwa be mu nzu aho bari bakingiranye bagifite ubwoba ko ibyabaye kuri Yesu bakundaga kandi bakurikiye nabo bizabagiraho ingaruka ubwo rero bakagira ubwoba Yesu wazutse araza inzugi zikinze ahagarara hagati yabo
ati nimugira amahoro nimutuze nimushigishika ndiho ndi muzima nkuko mubibona kandi mukabyumva Yesu arabiyereka arabibwiza arabiyegereza kandi arabimenyeje arabimenyereza utoza umuntu kubana nawe hanyuma ababwirira aya magambo navuga ko Yesu yihuse yewe babwiye mbere yuko bagira aho yifuzaga ariko yazi icyo bateganyije ese buri iki simpatwe aya magambo Yesu atubwira ntabwo turayageraho aya yaduteganirije ab'impakuzi bayageraho ab'imbaraga nke bagakomeza bagatambuka ab'umutima muke bakayatera umugongo ariko Yesu nitwe yabwira nk'uko Data yanjye nanjye ndabatumye nk'uko Data yanjye nanjye ndabatumye hehe iki amaze kuvuga iki abahuhaho ati nimwakire roho mutagatifu abo muzakiza ibyaha bazabikiza abo mutazabikiza bazabiguma uyu roho mutagatifu yabahaye niuzabumvisha icyo bagomba kuvuga akabereka naho bagomba kujya ugiye ahandi arindagiza arigusha ndetse byacanga agasubira inyuma nk'ababigisho ba Emawusi Yesu akamukurikira akamushaka yamworohera bakajyana yamunanira nari ngiye kuvuga ngo gaterere ntabwo aterere iyo Yesu ntaterere iyo arategereza arategereza kuko ntawumenya igihe ibanga ry'Imana n'umuntu yaremye ntabwo tujya tumenya aho rirangirira hamenywa na Yesu wakuremye hakumva nawe yaremye n'abandi niba mushaka kumenya umuzi w'ukwemera kwacu ushingiye nibyo turimo gukora ubungubu ndagira ngo aha hantu muhumbe neza Yesu yahatutse imbaraga z'umutima we w'izuka rye maze ahatera urugemwe rwa Kiliziya ishingiye ku buhamya bw'intumwa zifashijwe na Roho Mutagatifu zikabyara imbaraga Kiliziya yubakiyeho nk'umuryango w'abakristu bemera babandi nababwiraga haruguru tugitangira igitambo cy'ukaristiya abakristu bemera nibo bami bayobora Kiliziya yacu ntabwo ari musenyeri ntabwo ari papa ntabwo ari padiri ntabwo ari mu biki umuryango n'uyu n'abemera bubatse Kiliziya na papa cyangwa musenyeri bahari kubera yuko bemera utemera Kiliziya imufasha kwigirayo ubuzima bugakomeza abakristu ni bagize iki niyo mpamvu iyi nimugira amahoro nk'uko Data yantumye nanjye ndabatumye nimwakire Roho Mutagatifu natwe n'ejo hazaza ni ibyacu mu murage twahawe
n'umugisha twasheshekajemo niyo kiliziya yacu yemera yigisha igatanga imbabazi ku banyabyaha ifashwe n'imbaraga za Roho Mutagatifu. Iyo kiliziya ubu niyo ihimbaza urupfu n'izuka bya Nyagasani, igatanga amahoro, igatanga imbabazi n'impuhwe z'Imana ku bazikeneye, ku bazisaba bose. Reka mbe mbigenere nateguye uyu munsi mbengereho gato, ndizera ko nkurikira aho Roho Mutagatifu ashishije. Ejo mu rugendo twakoze n'uyu munsi aho twicaye aha ngaha, ndibaza aya magambo Yesu yabwiraga abigishwa, mugire amahoro, mwakire Roho Mutagatifu, nanjye ndabata. Nkatwe aho tuhaha tuyasoma uyu munsi wa none, tuyumva kugeza ku ruhe rwego, kuko ibyo Yesu yavuze n'ibyo yakoze n'ibyo yatumye abigishwa be byarakomeje, natwe bitugeraho turabyakira. Ariko se tubyumva gute? Noneho ejo tugenda tuganiza n'abakristu batandukanye, cyane cyane muri penitensiya twatangaga, umuntu ahigira byinshi, ahumvira byinshi abifashijwemo na kiliziya n'ingabire za Roho Mutagatifu. Natunguwe n'uko ubukristu buke bwacu kenshi usanga bushingiye ku bwoba, utamenya uko uvuga n'impamvu ibitera ubwoba, gutinya umugabo mwashakanye, gutinya umwana wabyaye, gutinya umuturanyi muri kumwe arandoga, aramvuga, arantereza ibintu, aranyima amahoro. Ariko noneho no kwitinya wowe ubwawe, burya dutwaye ibikomere byinshi mu mubiri utazi inkomoko yabyo. Abaganga bagerageza kudufasha kubimenya, ariko hari n'ibyo bindi batashyikira. Nyamara ndagira ngo mbabwire, uwamenye Yesu, uwumvise Yesu nyirimo, ibyo byose arabyemera. Ngiye kubabwira, ntabwo wenda muri bubashe kunyemerera cyangwa murashaka imvugo muza kubivugamo. Ayo marozi mutinya, izo roho mbi mutinya, abo baturanyi bakubuza amahoro utinya, njye narabakize ntabwo mbatinya, njye narabikize ibyo ngibyo. Ariko ntabwo ari njye njyenyine, kuko mfite n'abandi ndeba ngasanga icyo kintu batakifite. Kenshi usanga binashingiye no ku bindi byinshi, uburyo ariho, uburyo yakuze n'aho yakuriye, izo ndwara usanga zitwugarije mu mibereho, ndetse zikagira n'ingaruka mu mibanire, zikagira n'ingaruka ku bana tubyara. Aho hantu Yesu aragenda akahagera, uwahamugejeje akamwakira, aragukiza kurusha umupfumu wagiye gusura, aragukiza kurusha umuganga wa Kinyarwanda wagiye gusura, aragukiza kurusha intege wambaye ngo hariho n'abazambaye ngo ni umunwebwe arabazicayeho. Aragukiza. None rero iyo uzijyanye ukajya kuzicara aha ngaha, warangiza ukajya gupfukama hariya ukamusenga n'izo ntege uzicayeho, urakizwa. Nanjye impege imaze gukiza, Yesu ntagukiza kuko mutari kumwe, ubwo nyine urakomeza ukibabariza. Bakristu bavandimwe, Yesu ikintu cya mbere yaburiye abigishwa be, nimugire amahoro, nimwakire Roho Mutagatifu. Ariko noneho
n'uwagira amahoro akakiraho umutagatifu kigamuza kurwara ariko arwaye ajya kwa muganga bakamupima indwara bakayibona bakakuvura cyangwa bakakunanirwa ikakwica ariko nawe yakwica Yesu ntagutererana na rimwe biba uwemeye ibyo ngibyo hari indwara nyinshi ashobora gukira cyane cyane izo gutinya izo kwikanga izo kwitinya wowe ubwawe zari turazifite turazirwaye muzarebe neza roho mbi ibyo bita indwara z'imyuka bamwe baturanye n'abanyamadini babirukana imyuka batera imyuka barwaza imyuka uzasanga abarwara bene izo ndwara c'est une catégorie de personnes n'abantu bafite icyo bahuriyeho kuko hari abo zitagize icyo zibwiye hari abo zitakoraho ariko batabura kurwara nk'abandi cyangwa gupfa nk'abandi ariko akaba azi ikigaragara asize ndashaka kubabwira rero bavandimwe iyo tuvuze ngo Yezu arakiza Yezu arakiza ariko asaba ukwemera nicyo yashakiraga abigishwa mbere na mbere nimwemere Pawulo mutagatifu ati genzu nemera abigishwa nkatwe twese bari barahaganye mu bibazo byinshi birimo n'ubwoba bwo gutinya abayahudi aho Yezu abahereye amahoro akabuzuzamo roho mutagatifu akabatuma baratumitse bagenda bitwaje izina rya Yezu ryonyine kugeza n'aho mwabyumvise mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa aho Petero yacaga amaze kwemera Yezu Kristo aho yacaga bahashyiraga abarwayi igicucu cye cyabakoraho bagakira ni ukuvuga yari yuzuye Yezu Yezu yari amurimo n'abakamubamo uwo Yezu wari muri Petero niwe uri muri kiliziya niwe uturimo ariko se bavandimwe ukwemera kwacu kuramushyikira cyangwa turamureka ngo adushyikirire tubisabe nyagasani Yezu koko rero bavandimwe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa twumvise Petero intumwa na bagenzi be bakoze muri Yeruzalemu ibimenyetso bigaragaza uguhura kwabo na Yezu wazutse Yezu ugaba amahoro n'ineza akamara ubwoba abagishidikanya bakuzura ibyishimo na roho mutagatifu bahawe bakamenya ukuri kuri Yezu icyo bagaragaje cya mbere aho basohokeye n'ubwoba bwabo Yezu nyirimo wabajemo aho baciye bakavuga nkawe bagakora nkawe bakagaragarwaho n'ibimenyetso n'ibitangaza bihamya ko nyagasani Yezu wazutse ari kumwe nabo ari muri bo abene inyigisho zabo baryamishaga abarwayi ku nzira kugira ngo Petero naza kuhanyura nibura igicucu cye kigere kuri umwe muri bo bigishanyaga ubuhanga
bashize amanga inyigisho zabo zarajyanaga mu mahoro ya Kristo zigasakara mu mitima ya bene kandi impuhwe zikigaragariza ku barwayi n'abahanzweho na ruhumbi bakabasabira mu izina rya Yesu Kristo bagakira ibi ndabyemera kandi umukiro wa mbere w'ibanze uriya ni ukwemera Yesu Kristo wemeye Yesu Kristo akira byinshi asohoka muri byinshi niyo mpamvu nshimira Imana ngashimira namwe abemera aho mugereje mwemera kuko duhurira hano mu ruhango kuri uyu munsi wa Yesu nyirimpuhwe kugira ngo twamamaze tuvuge dusenge tuganire ku mpuhwe z'Imana nitwakirane ukwemera n'ukwicisha bugufi ingabe y'agatangaza twahawe ituri mu rwagati twishimiye ko Yesu winjiraga inzugi zikinze abigishwa bari bateraniye bafite ubwoba uwo Yesu ariho n'ubu ni muzima kugira ngo agere hano mu ruhango nta muhanda wa kaburimbo akeneye ngo atugereho nta kinini indege n'ibyogajuru ngo atumanukireho akeneye mbere na mbere ukwemera kwacu kumureshya akaza akeneye imitima yacu ifunguye yakira yizera Kiliziya nk'umugabuzi ufite ibiganza bigari byuzuye impuhwe z'Imana ngo umurimo Yesu yatangiye ubwo yashingaga Kiliziya ye ku ntumwa na Roho Mutagatifu ngo zizakomeze kugeza ku bantu impuhwe zayo niyo mpamvu urugendo twakoze ejo nimugoroba ndashimira ababitegura kuko ni urugendo ruvanze n'ibisingizo n'isakaramentu rya penitensiya gusa barabimbwiye abakirisitu abapadiri baboneka baracyari bakeya gutanga penitensiya ariko muhumure naho yaba umwe yayitanga kandi ikagera ku nshingano zayo ibyo izo mpuhwe rero hari akantu nabwiye abo ntaye penitensiya nifuza kubabwira namwe mwese muri rusange mu ntebe ya penitensiya ejo ikintu cyanshimije cya mbere ni uko abenshi bari urubyiruko rw'abakobwa n'abahungu ntabwo byari bisanzwe ku bwanjye ikintu nababwiye nababwiye ngo bakobwa bahungu nimushimire Imana kuko muri abanyabyaha binyizi kuba umunyabyaha ukimenya ukamenya n'uwo usanga gusaba imbabazi burya uba wakize uba washyikiye umukiro wawe utegereje ntugakangwe n'ibyaha utwaye n'ubwinshi bwabyo n'uburyo bigaruka mu buzima bwawe aho ujya ushimishwa n'uko ubizi ndetse ukaba ufite umugambi wo kubisohokamo ufashijwe n'impuhwe z'Imana ibi ntabwo ari iby'urubyiruko gusa rw'abakobwa n'abahungu ahubwo ni iby'umukristo wese
umusa Kristo twese turabanyabyaha twese uko twakabaye ariko abazi ibyaha byabo bakamenya n'abo bagomba gusaba imbabazi zabyo ntabwo ari bose ntabwo ushaka kuvuga umubare w'uko nta wose ariko ntabwo ari bose ariko abazi ibyaha bakora bakamenya n'ububi bwabyo burya ni bo ba mbere bamenya kubyirinda bakamenya no korohereza abantu ubuzima mu mibereho yabo rubyiruko rero ndashimira Imana ko tutagomeye mu gisambo kuko mu minsi ishize twararwihase ariko noneho icyiza bakubwira ubona ni uko bakubwira impamvu igatera ibyo bibazo ugasanga arayibona neza arayumva neza ariko wenda ikibazo afite ni ukumenya ko ayisohoka uburyo rero bwa mbere bwo kuyisohokamo ni ugushira ubwoba ukakira amahoro ya Kristo ukabaho utari igikangarane ahubwo ukabaho ari umuntu ufite gahunda y'icyo ukwiye gukora n'icyo ugomba gukora n'igihe ugomba kugikorera n'igihe ugomba kugikorera bavandimwe rero Yezu ubwo yashingaga kiliziya ye ku ntumwa na Roho Mutagatifu uwo Yezu turi kumwe Yezu nyibwe atubemo natwe tumubemo tumusange aradusanganira uko twagendaga ejo nimugoroba dukora urugendo niko numvaga uko tugenda dusanga Yezu nyirimwe nawe niko aza adusanganira ntabwo nashidikanya kwiba kwe ryagaragaraga bashaka penitensiya ari ingabire ya mbere y'ibanze Imana yaduhaye kandi yahaye ahangaha mu ruhango ni ahantu abantu baza bagasenga neza Imana kandi bagaha umwanya w'ibanze isakaramentu rya penitensiya n'iry'ukaristiya ngiye kuvugaho Yezu nyirimpuhwe twaje kwibuka uyu munsi murabizi ibanga ry'igicumbi cy'impuhwe z'Imana muri twe riri muri penitensiya dutangira aha bikaba ku buryo bw'umwihariko muri ukaristiya ntagatifu dushengerera izo ni inkingi ebyiri ibanga rya ruhango rishingiyeho none abandi baza bafite byinshi batwaye bibababaza ntibavuna ibifatika n'ibidafatika ibyumvikana n'ibitumvikana bakaza bagera kwa Yezu nyirimpuhwe bahura na rya sakaramentu ry'imbabazi bahura na ya karitsiye y'igitambo cy'ubugingo buhoro buhoro urumuri rukagenda rwiremarema mu mitima yacu ukaristiya ntagatifu duhora hafi nk'isakaramentu ritwibutsa kandi rikatwinjiza mu mushyikirano nyawo na Yezu nyirimpuhwe z'Imana ashaka kuduha buri gihe koko rero iyo ukaristiya ni imvugo ni ingiro aho Yezu yashatse guhozaho muri kiliziya no mu mutima we wamwemera ya pasika ye y'urupfu n'izuka bye aho atwinjiza ku bw'abatisimu duhabwa no ku ukaristiya dusangira akatugira abavandimwe akadukiza ubwoba bwo gutinyana bwo gukekana bwo kurebana ariho haturuka bwa ubumuga bwinshi tugenda duhura nabwo muri iki gihe
ikimenyetso cy'ubururu n'amaraso ye yubakishije kiliziya ye ngo tuyiture kenshi gashoboka tuyihabwe kenshi gashoboka tuyishingire kenshi gashoboka maze bityo duhore mu gacucu n'amafu by'ubuzima hanyuma natwe tumwigireho kuba abanyampuhwe nk'uko Yesu ubwe ari umunyampuhwe. Ndabizi kuri iri jambo ryiza Yesu yabwiye Yohana intumwa amumara ubwoba kubera uburanga butangaje bw'Imana yarabonye ubwo yari Patmos. Yohana ati ngo nyibuke mukubise amaso ngo aho wapfuye ariko ashyira ikiganza cy'iburyo ashyiraho ikiganza cy'iburyo ikiganza cya Yesu wenda mujya munakibona tugikoresha mu gutanga umugisha kumugisha abana ndetse n'abantu bakuru kiriya kiganza cya Yesu ni ikimenyetso cyo kugutinyura ngo witinye njye ndakuzi ndagukunda kandi turi kumwe witinya ni njye w'ibanze n'uw'imperuka kandi n'uri Alpha Omega na Emmanuel ndwahozeho nduzahoraho ariko noneho ndi n'uri hano uyu munsi wa none ufite urufunguzo rw'ikuzimu ni njyewe uzura abapfuye bakristu bavandimwe Yesu nyir'impuhwe twaje kwambaza hano mu ruhango ni muzima n'uwariho mbere y'ibihe n'uzahoraho iteka kandi n'uriho kuri ubu muri twe n'ububasha bwe bwa Roho Mutagatifu. Imana rero inama rero nakugira wowe mukristo waje kwa Yesu nyir'impuhwe uyu munsi mu ruhango ndagusaba ntugende umusize hano ntugende amaramasa umutahane mu mahoro atanga umutahane mu rukundo agufitiye umutahane mu mbabazi agufitiye zitambutse kure ibicumuro byawe umujyane inshuti n'umuvandimwe ubane nawe igihe cyose muri ukaristiya ntagatifu kuko aho uva ngaho ujya naho ugiye uzayihasanga Yesu rero yaraguherekeje kandi aragutegereje nyagasani Yesu abane nawe. For those who don't understand Kinyarwanda, who have come all the way from other countries, especially English-speaking countries, our Lord Bishop has given us a chance to have a short reflection of what he has fed us with, translated in English. And our Lordship, the local ordinary of Kabwai, Mbonyintege Simahar, delivers this to us. As he was reflecting on the word of God today, welcoming each one of us to this place called Ruhango, a place of peace, where Christ reigns as the Prince of Peace and Mercy, welcomes each one of us here.
as he was reflecting on the word of God today, he delivered is this. That in our challenges on our walks in life, the most challenging issue in our lives is lack of peace, peace at heart. And Jesus' gift was peace to his apostles, who feared that what he had passed through, they are also going to pass through, because it was no more to them. But as he appeared to them and he gives them that gift of peace, Thomas doubted. And the act of Thomas doubting was and still remains an icon for us all, that we also ourselves in our life journey as believers, we have all sorts of doubts, much as we have Christ as our Lord. And it challenges us to come out of these doubts. Jesus' presence to them helped them to overcome fear, because he was so close to them. He appeared to them again. But again, as he appeared to them, their fear vanished and they were filled with joy. He insisted not to be fearful, and also not only that, but also he gave them a mandate and a commission to them to go out of the world to relieve of people fear, and also gave them the mandate to forgive sins through the Holy Spirit. He went on to tell us that if you want to know the root of our faith, the foundation of our faith, is not in the bishops, in the popes, or whatever, the religious, but is in those Christians strong in their faith. Christians strong in their faith. And he exhorts us to be strong in our faith. He went on to remind us in the walk that preceded this morning gathering that there are a lot of beautiful things that happened, and one of the main things was the sacrament of penance, which made the people indeed go their forgiveness. He gave his personal weaknesses, that some of us fear witchcraft and others other things, but indeed for him, he doesn't fear that, because Jesus is in control. He comes and tells us that to believe in Christ definitely doesn't mean that we are going to be out of danger of diseases, but Jesus helps us to successfully to go through our challenges and diseases successfully, because he's a close friend, very near to us. But indeed, Jesus is so close to us in our infirmities and weakness and sicknesses. He heals us, and he heals those who are truly convinced of his presence and bless him. As it is the apostles did the work, wonders of healing, not because of their own, but full of the Holy Spirit. And also Jesus was full of them, and so they took the courage. They had that gift to heal. That if also Jesus is full in you, then definitely the wonders will be manifested through you. We are gathered here in Hango, a place of historical presence of Jesus through his mercy, to receive this mercy and to receive peace in our hearts. And indeed, Jesus is yearning for each one of us who are strong in faith. Jesus, our strong faith will draw him more close in this place that we are in.
our open hearts, which is yearning for each one of us, we draw him here in this prayer, in this very place that we are in, a place of mercy and peace. In the walk of yesterday, he was so much impressed with the overpowering number of the youth who, through their experiences, manifested by their yearning, and they are ready to come out of that. There are sometimes also fearing the sacrament of penance, most of them entered in, but also because he gives one main way in which they can come out. It's to know themselves, to know that Jesus is waiting for them, and again come out of where they are chained, because Jesus is ready to receive them. As he summarized for us, he tells us, especially each one of us who is gathered here, using the words of Jesus, that don't fear, because I am with you. Don't fear, but trust in me, says Jesus. I am alive, so close to you. So don't fear in your journey of faith. Lastly, as a pilgrim to this place, as Jesus has told you that don't fear, I am with you on your journey of faith. So as you meet him here, don't leave him behind. Go with him in your homes, in your places of work, and everywhere with his mercy. Indeed, you will see his work, his hand working with you to help you to go through life's challenges. Amen. Shalom. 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 Baba Askofu anatoka kututafsiria injili jinsi Yesu alipokea wafuasi wake. Alisema kama kulipokuwa magharibi siku ya kwanza ya juma, milango ilikuwa imefungwa mahali walimokaa wafuasi, sababu waliogopa Wayahudi. Yesu alikuja akasimama katikati yao, akawaambia amani kwenu. Lakini wakati aliwatokea mara ya kwanza, mmoja kati yao aitwaye Thomas hakukua. Wakati aliporudia wakamuelezea habari, akasema mimi siwezi sadikia kabla sijagusa mikono yake na ubavu wake. Yesu akawatokea mara ya pili. Alipokwisha sema hayo, akawaonyesha mikono na ubavu wake. Wafuasi wakafurahi walipomwona Bwana. Yesu akawaambia, heri mtu anayesadiki bila kuona. Alipokwisha sema hayo, aliwapuliza pumzi ya Yesu, ni mfano wa Roho Mtakatifu. Wakristo wapenzi, shalom. Shalom. Aliendelea kutuambia kama Yesu wakati alipowatokea mara ya pili aliwaambia amani kwenu, na akawapuliza pumzi wake. Hapa hii pumzi ya Yesu ni mfano wa Roho Mtakatifu. Pumzi ya Yesu inatoa uzima kwa umbo mpya la kiroho. Yesu aliyekufa kwa kuondoa dhambi za dunia anawaachia sasa wale walio wake uwezo wa kuondoa dhambi. Aliwaachia mbele mitume wake, na mitume wakaachia maaskofu na mapadiri kusamehe dhambi. Ndio maana sakramenti ya kitubio ni sakramento
zuri sana kuliko sakramento zote. Kuondoa zambi ndiyo zawidi kubwa zaidi iliyotolewa na Eklesia. Wakristo wapenzi, shalom. Shalom. Zambi ni kubwa kuliko makosa yetu ya kila siku. Makosa yetu tunayofanya kila siku yanatufanya sababu ya udhaifu na udanganyifu. Wakati mwanadamu anadanganyika, anafanya dhambi, anafanya makosa, ile yote inaturudisha kuwa watoto wa shetani, na Yesu amekufa msalabani juu yetu. Uwezo wa kusamehe ndio nguvu moja inayoweza kukomesha chuki kati ya watu. Yesu aliwaambia mitume, akawapatia amani. Naye baba askofu alisema naye anawapa amani katika misa hii. Amen. Uwezo wa kusamehe ndio nguvu. Ndio maana kila mtu anapaswa samehe mwenzake. Hata amefanya kosa lisilo hesabika. Yule asiyejua kusamehe hajue kupenda. Kama hausamehe mwenzako, hawezi kumpenda. Sisi wote wanaokusanyika hapa, tusirudie mikono mtupu. Tumekuja na mitungi haina kitu, lakini turudie tumejaza neema kutoka mbingu. Amen. Tujiingize ndani ya misericordia divina juu tuangalie ile huruma na rehema ya Mwenyezi Mungu. Alisema kama Mungu iko hapa na Mungu anatutakia kila kitu chema. Aliendelea na kutuambia kama ni magonjwa ya roho, magonjwa ya mwili, tusirudie na ile magonjwa, yote tuliache hapa. Amen. Nyuma y'ijambo ry'umuyobozi w'ingoro rezo nyirimo mu ruhango ndamya ko nta asize inyuma, icyo nakora ni ugukwitaho umukono kujya muze byose. Mushyizeho rero ntabwo ari ngombwa kubisubiramo, ahubwo ndagira ngo nibwire akajambo abantu bazana mu ruhango baje gusenga kandi bafite icyo basaba cyihariye. Ubwo ndatekereza abarwayi cyangwa se abasabira umurwayi basize mu rugo, cyangwa se abasabira impagara barimo batwaye cyangwa se barimo. Niba ushaka kugira akajambo nibwira ku buryo bwihariye, kuko mu kanya n'isengesho tugiye gukora ryo gusabira abarwayi tuze kubazirikana tubaragize impuhwe z'Imana. Ibi ndabivuga kuko naho yaba umwe naho baba babiri cyangwa batatu, ariko mbona hariho ububabare. Ntabwo navuga abantu bikururira kuko nta witeza ibyago ajya kwibona akabona yabiguyemo, ariko hari ibyago mbona bihuje n'imyemerere bibabaje. Murabizi muri diyosezi yacu ya Kabgayi hagiye haboneka abantu hirya no hino basengera abarwayi. Murabizi za Kanyanga, murabizi kwa ba Persia, murabizi mu Barungi n'abandi. Ibyo bintu twarabyiyamye aho batadukundiye tukabasaba gukorera hanze ya Kiliziya.
tabwira impamvu uko harimo kwitiranya isengesho ugasanga umwanya w'ibanze barawuha ibyo bita roho mbi ibyo bita imyuka mibi ibyo bita amarozi ugasanga nibyo byuzuye mu isengesho ndetse ugasanga n'uburyo bakoresha kugira ngo bomore ibyo bikomeye ugasanga ntaho bitaniye n'iby'abapfumu n'iby'abavuzi ba Kinyarwanda bakora ariko bo bakabikora bakoresheje ibimenyetso bya Gikristo iyo rero yabaye impamvu yo kubahagarika utunaniye guhagarara tugahitamo gukorera hanze ya Kiliziya ntakorera imbere yacu ndagira ngo rero nibwirire abarwayi baza bagana ingoro ya Yezu nyirimwe mu Ruhango tubakirana impuhwe n'urukundo n'urugwiro ariko kubakira kwacu ntabwo kutubuza gukoresha impano yaduhaye hari impano Yezu yaduhaye tutamusaba kuko yaziduhaye ahubwo tumusaba kuzikoresha neza kuko tuzifite zimwe rero ni uko muri uko gusabira abarwayi ngo Yezu bakize kujyana iteka no kwegera abaganga ngo badufashe kubasuzuma uwo ni wo muto wacu nka Kiliziya Gatolika kuko twemera abaganga nk'impano y'ubuvuzi Imana yaduhaye ariko twemera ko na Yezu afite ububasha bwihariye bwo gukiza kandi nkababwira yuko umukiro wa mbere Yezu atanga ni ukwemera iyo dusabiye umurwayi tukabona agize ukwemera ku bwanjye igitangaza cya mbere kiba cyakozwe hari umugabo bamaze iminsi batubwira Petero na Pawulo na Yohani basanze imbere y'umuryango basabiriza Petero ati ntacyo dufite ngo ibyo tuyakiguhaye mu izina rya Yezu haguruka ugende hari ubwo kenshi yabanje uri mu isoma ukabona iki gitangaza ndetse hariho n'ababikora rwose gutya nawe akagenda akarambura umuntu w'ibiganza narangiza akamufata ngo uhaguruka ugende Yezu aragukijije yatera intambwe akikubita hasi hari ikintu rero mwibagirwa muri kiriya muriya muntu wari ufite ubumuga intumwa zakijije zaramukijije agira ukwemera ahinduka umuhamya hamwe n'abigishwa yahise yinjira mu rwego rw'ukwemera agenda yicira iruhande rwa Petero na Yohani abamubona bari bamuzi nk'umuntu wari ufite ubumuga wahoraga ku iheka arasabiriza bakamubona ahagaze ari mu ruhande rw'intumwa bakemera uriya mugabo rero yatorewe ukwemera ibyo ntimukajye rwose mure mushukwa n'ibibi by'abantu bavuga niyo mpamvu buriya impano ya Ruhango yahawe Kiliziya aba bantu badufasha kuyigaragaza mu isengesho ryayo ni intumwa za Kiliziya ni abahamya ba Yezu ni abantu batega amatwi Kiliziya batega amatwi Roho Mutagatifu Kiliziya nayo ikaba hafi ikabafasha niyo mpamvu rero abarwayi bacu baza hano mu Ruhango dusabira gukira tutakwibagirwa no kunareba no gusuzuma icyo barwaye n'impamvu yakibateye barabikora rero hano mu Ruhango bashimira cyane komunote ya Emmanuel
ifite uburyo bw'umwe ariko iyo mpano yo gusuzuma. Icyo rero nabonye nababwira nk'aba basuzuma bumva abarwayi batega amatwi, nabonye hano iwacu mu Rwanda hari abantu benshi barwaye indwara zumvikana ariko baha amazina akocanye kubera inyungu bamwe babifitemo. Ngiye kubabwira wenda kugira ngo mubyumve neza, hari igihe bishaka gusaba urugero nk'umugore cyangwa umugabo uvukira muri za ngo z'ubu ngubu usanga zidafashe, akabura urukundo rwa se n'urwa nyina, ntuzatungurwe n'uko umunsi yubatse ibyo bintu bitazamugiraho ingaruka. Hari benshi barwaye ibintu ibyo bintu, ariko ngiye kubabwira ko Yezu arabikiza, ndabyemera ndanabibona birashoboka. Niyo mpamvu ufite ibibazo bimeze gutyo adakwiye gutinya kwegera iriya kipe y'impuhwe, adakwiye gutinya kwegera kiliziya, adakwiye gutinya guca bugufi ngo asenge amenye impamvu n'icyo arwaye. Hanyuma noneho wanajya no muri jenoside yakorewe abatutsi twavuyemo, hari abantu bafite ibikomere byinshi batwaye bikoreye bigenda bikaba byanagaragarira no mu muryango, nubwo yashinzwe bikaba byagaragara no mu bana, bikaba byanagaragara no mu mibereho no mu mibanire y'abantu. Ibintu bita amarozi, ntabwo mpakana ko amarozi atabaho, ariko ngiye kubabwira ko uburozi bwa mbere, kandi umunyarwanda yabivugaga, uburozi bwa mbere ni ururimi. Umuntu arakubwira ngo nzakuroga, akagenda akajya ku wundi ati gira ikintu nkorera kuri kanaka, akagikora bakayikora uko bashoboye bikakugeraho, byakugeraho ugatangira ukarwara ntacyo wariye. Ubwenge bukababara ubwoba, ubwenge bikavangavanga. Ibi bintu ariya makipe y'umuntu nabwiraga mwiyegereye izo ndwara yazikiza, kandi kuzikiza si ukuntu, ni ukukumara ubwoba akagushyira mu nzira y'ukwemera, ntukangaranywe n'amagambo n'imvugo n'inzangano ngo ubure epfo ubure na ruguru. Hariho n'abugarizwa n'ibibazo byinshi, usanga rwose yugarizwa n'ibibazo byinshi, barwaje abana, umugabo ntiwumvikana, ubukene burakomeye mu rugo, akabura epfo akabura na ruguru, agahinduka umurwayi. Ati ibi byose icyo nzira kwa kanaka barandose, izo ndwara turazifite. Nicyo gituma rero ngiye mvuga yuko ku ishuri rya Yezu nyir'impuhwe hari byinshi bishobora kuharonkera izo ndwara zikagabanuka. Yezu arakiza, ariko inzira nyayo ni inzira y'ukwemera, inzira nyayo ni kiliziya igomba guherekeza abo barwayi ikabafasha. Mwabibonye igitambo cy'ukarisitiya, aho twageze dusiga abarwayi amavuta, tubaha isakramentu ry'abarwayi, tuza kwinjiza mu isengesho mu kanya imbere y'isakramentu y'itagatifu. Ndabasaba kandi ndabifuriza bakristo bavandimwe barwaye turi kumwe, mwiyambaza kiliziya, mwiyambaza mu za Yezu, nimukomere ku kwemera kwanyu, niwo muti wa mbere uzabavura indwara nyinshi
zikubahiza zikubahiza mahoro ndabifuza rero kandi ndabibasabira nifatanyije n'abavandimwe bagiye kudukorera mu kanya ahasigaye nyagasani Yezu abane nawe.